twongere rero tubahe ikaze mwese mutega amatwi mukanakurikirana byinshi tubategurira ku basitari bagiye batandukanye hano mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Rero kuri uyu munsi ku itariki enye z'ukwezi kwa mbere mu mwaka wa 2020 twabateguriye rero abahanzi banyuze muri gereza mu mwaka wa 2019 80% bakurikiranyweho ibiyobyabwenge. Rero muri uyu mwaka mu mwaka ushize wa 2019 aho waganaga ku musozo uko warangiye ndetse n'abahanzi bamwe na bamwe muzi b'abasitari bagiye bafungwa bitewe no kuba barakurikiranwagaho gufata ibiyobyabwenge. Bamwe rero muri aba ni abahanzi bawugiriyemo ibihe bitari byiza ndetse bakaba bamaze n'iminsi bari muri gereza bafungiwe mu magereza agiye atandukanye. Muri uyu mwaka rero mu mwaka wa 2019 twashoje uri kugana ku musozo hafunzwe abahanzi benshi bagiye batandukanye. N'umwe mu myaka yavuzwemo inkuru zifungwa y'abahanzi bagiye bazira ibyaha bitandukanye. Muri abo bahanzi bagiye batabwa muri yombi n'inzego z'umutekano harimo abafite amazina akomeye nka 80% ndetse bamaze kuba abasitari hano mu Rwanda ku byaha rero bagiye bazira cyangwa bakurikiranwaho n'ikoreshwa y'ibiyobyabwenge. Muri aba barimo rero abahanzi batangiye umwaka bafunzwe bakaza gufungurwa mu mwaka wa 2019 bitewe n'uko barangije ibihano bagiye bahabwa n'inzego z'umutekano. Bigendanye rero nuko muri abo bahanzi bamwe bagiye batwarwa bajyanwa mu gereza zigiye zitandukanye ndetse zinyuranye hirya mu gihugu. Rero umwe twababwira wafunzwe bita Momo. Rero umuhanzi Momo mu mwaka wa 2018 nibwo umuhanzikazi Momo yafunzwe akurikiranwaho icyaha cyo gucuruza abantu. Yaje kurangiza igihano cye nyuma y'umwaka afungiwe muri gereza ya Muhanga akekwaho kuba acuruza abantu. Yafunguwe rero ku tariki ya 30 Mata mu mwaka wa 2019. Undi muhanzi twababwira ni Gisa Cy'Inganzo, umuhanzi Gisa James abenshi muzi nka Gisa Cy'Inganzo cyangwa Gisa Kibati mu benshi bamwitirira kuri ako kazina. Wari umaze imyaka hafi 2 afungiwe muri gereza ya Nyarugenge. Yarekuwe ku itariki ya 17 Mata mu mwaka wa 2019 nyuma yo kurangiza igihano yari yarakatiwe amaze guhanwa n'icyaha cyo kunywa ibiyobyabwenge. Afungurwa rero yatawe muri yombi mu mwaka wa 2017 afungurwa mu mwaka wa 2019. rero undi rero twababwira ni Fireman. Ku itariki ya 25 Nzeri mu mwaka wa 2019 nibwo Fireman yavuye mu kigo ngororamuco cya Iwawa aho yari amaze umwaka urenga akorerayo igifungo cye ndetse yaje no kuhigira ibijyanye n'ubuhinzi. Yari yatawe muri yombi mu mwaka wa 2018 akurikiranwaho icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Naho Young Tony, Dushime Anthony cyangwa benshi muzi nka Young Tony mumuzi ku ndirimbo Amahoro yakoranye na Gaby Kamanzi. Kuri ubu rero uyu muraperi ari kubarizwa mu kigo ngororamuco cya Iwawa aho ari kugororwa kuva afashwe mu mpera z'umwaka wa 2018 akurikiranweho icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Neg G The General, umuraperi rero benshi bazi nka Ngenzi Serge benshi bamenyereye nka Neg G The General wakoze indirimbo zabiciye bigacika. Rero Neg G The General ari mu rubyiruko ruri kugororwa Iwawa aho yagiye mu mpera z'umwaka wa 2018. Uyu rero nawe yajyanywe kubera gukoresha ibiyobyabwenge. Twababwira n'abandi basitari benshi bagiye batandukanye harimo na Bushari kimwe na Slim Drip. Uyu nawe yafashwe akurikiranyweho icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Urukiko rero rwategetse ko akomeza gukurikiranwa
afunze. Yatawe muri yombi mu mpera z'umwaka wa 2019. Icyakora yategetswe kujya yitaba ubushinjacyaha buri wa gatanu w'icyumweru. Mu Kwakira mu mwaka wa 2019 nibwo umuhanzi Meddy yatawe muri yombi akurikiranwaho gutwara imodoka yanyoye inzoga. Nyuma y'iminsi 5 acumbikiwe kuri sitasiyo ya polisi i Remera, yaje kurekurwa ndetse hashize iyo minsi 5. Naho umuhanzi Pacson nawe, umuhanzi rero benshi muzi nka Ngoga Edson wamamaye mu muziki nka Pacson, yatawe muri yombi tariki ya 19 Ukuboza mwaka wa 2019 akekwaho kunywa no gukoresha ibiyobyabwenge bya kokayine. Nyuma yo gukora iperereza rero ubushinjacyaha bwarekuye uyu muraperi atagejejwe mu rukiko. Green P, umuraperi Rukumbi, umwe rero benshi muzi, umuraperi Rukundo Eli, umuraperi muzi nka Rukundo rero akaba ari we Green P ucumbikiwe na polisi kuri sitasiyo ya Kicukiro, aho akurikiranyweho icyaha cyo gukoresha ibiyobyabwenge. Rero n'abahanzi benshi bagiye bafungwa bitewe nuko bagiye bakurikiranwaho kuba bakoresha ibiyobyabwenge ndetse n'abandi benshi twababwira. Rero tubashimire mwese kuba mwakomeje gutega amatwi no kudukurikirana. Nta kindi bigusaba no gukanda subscribe, abatarayikanda nibo tubwira kuri Neza One TV. Nanjye mbabwire ngo ciao ciao.